Yesu nashimwe cyane bene data, nongeye kubasuhuza mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, kandi mbifuriza ngo amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Twongeye kugira muri wa mwanya mwiza tuba twumvamo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo butambuka mu kiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John. Dushimiye Imana iduhaye uyu mwanya mwiza w'umugisha wo kongera kuba imbere yo kwimutuma ijambo ryayo. Ni umugisha ukomeye twongeye kugirirwa. Uwiteka nakomeze kubihererwa icyubahiro. Reka tubanze rero dusenge Imana, hanyuma n'ubundi tujye tuganira ijambo ry'Imana. Mana yacu kandi Imana igira neza, byiringiro bizima bidakoze isoni, tugushimiye ko ntawe uhwanye nawe. Imigambi yawe ihora ari myiza ku buzima bwacu, uko bwije n'uko bukeye. Mukunzi mwiza, nuhabwe icyubahiro ubwo ko wongeye kuduha undi mwanya mwiza wo kongera kumva ijambo ryawe, byiringiro bizima. Ngo rero n'ubundi wongere utuganize muri kano kanya, hanyuma nanjye mpinduke igikoresho cyawe cy'umumaro, umwami, gikoreshwa imirimo myiza, hanyuma byiringiro bizima biciye mu ijambo ryawe. Uze wongere uturemere ubuzima, wongere mwami wanjye mwiza utuganirize, twongere twakire kubaho Uwera wa Isirayeli. Urakoze rero kuko ubyumvise kandi uko ubikoze. Icyubahiro ni icyawe, ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye, amen. Munyemerere nongere mbahe ikaze muri kino kiganiro. Reka dusome ijambo ry'Imana. Ni ijambo riboneka mu gitabo cya mbere cya Samweli. Tuzaza kuba dusoma igice cya mbere, dusome n'umurongo wa 10 n'umurongo wa 11 ndetse n'umurongo wa 20. Umurongo wa 10 haranditse ngo, ariko Hana yasenganaga Uwiteka agahinda arira cyane, ahiga umuhigo aravuga ati, nyagasani nyiringabo, nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka, ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu, nzamutura Uwiteka abe uwe iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe. Umurongo wa 20 handitse ngo, igihe gisohoye Hana asaminda, bukeye abyara umwana w'umuhungu, amwita Samweli ati, kuko namusabye Uwiteka. Imana yacu nishimwe kandi nihabwe icyubahiro. Kubwira ijambo twongeye gusoma muri kano kanya, cyangwa kuduhaye muri kano kanya kugira ngo tuganireho, ni ukuri Uwiteka nabiherwe icyubahiro. Rero dukomeje kugenda ku nyigisho tumaze gutangira, ivuga ngo amahame arindwi agenga umukristo. Twatangiriye ku ihame rya mbere rivuga ku gusenga. Imana yacu nihimbazwe cyane. Gusenga ni intwaro ikomeye ku mukristo. Gusenga ni umuyoboro tuganiriramo n'Imana, niho tubasha kohereza cyangwa se kubwira Imana, niho ibyifuzo byacu binyura, hanyuma nayo ikumva igahita isubiza bya byifuzo byacu. Rero amagambo dusomye ni amagambo meza kandi y'umugisha cyane. Dukwiriye gusenga ndetse dufite n'intego cyangwa se intumbero, kuko bene ayo masengesho Imana yasubiza vuba. Imana yacu nihimbazwe cyane. Mu gusenga kwawe ukwiye gusenga ufite intego. Ntusenge gusa kugira ngo urangize umuhango, cyangwa se ntusenge abumva ko ari ibintu bisanzwe, ahubwo ukwiye kuba ufite impamvu usenga. Imana yacu nihimbazwe cyane, kubera ko gusenga burya ni intwaro ikomeye kandi ni inshingano z'umukristo wese, kugira ngo ubashe kubusenga icyo utekereza gukora mu buzima bwawe ugishyira imbere y'Imana. Niba ari n'umutwaro ukuremereye ushyira imbere y'Imana, niba ari ikibazo unakikuremereye ugishyira imbere y'Imana, kuko ni intwaro ikomeye ku mukristo wese akwiye gutunga, cyangwa se akwiye gukunda gutunga. Imana yacu nihimbazwe cyane. Umukristo wese akwiye gukunda gusenga Imana, kuko ni ingirakamaro ku mukristo ahava akagera. Amagambo dusomye ngira ngo twese turayazi, ni inkuru z'umubyeyi witwa Hana. Hana uyu yabayeho adafite umwana cyangwa se adafite urubyaro, hanyuma igihe kimwe ngo afata umwanzuro wo gushaka Imana. Imana ihimbazwe cyane. Afata umwanzuro wo kuririra Imana, afata umwanzuro wo gusenga Imana. Ariko mu gusenga kwe yari afite navuga ngo ikigeragezo cyari kimuremereye, aricyo mu kibaho witwaga Penina. Ariko nubwo byaremeze bityo, ntabwo byamubujije gukomeza gusenga Imana. Mu yandi magambo, nubwo waba ubona ko ahari wenda gusenga kwawe gusa nkaho kutumvwa, reka mbigeranye yenda no kubona usa nkaho uri mu gihe cyuko wenda uri kumwe n'uyu Penina, ariko ukwiye kurushaho kugira umwete ugasenga Imana, ukagira ishyaka ryo gusenga Imana, kuko byange bikunde Imana yacu iyo dusenga irumva. Imana yacu nihimbazwe. Hari umuntu wigeze kutigisha ijambo rikomeye cyane, aratubwira ati, burya mbere yuko haza igihe habanza ibihe. Imana yacu nihimbazwe. Ushobora gusangana muri kino gihe urimo usenga ukabona
Imana wenda itarimo isubiza ni uko uri mu bihe. Rero kugira ngo ibyo bihe biveho bizasimburwa n'igihe cy'Imana. Imana yacu ni ishimwe cyane, ntihabwe icyubahiro. Amagambo dusomye umurongo wa 10 watubwiye ngo ariko Hana yasinganaga Uwiteka agahinda arira cyane. 11 havuga ngo ahiga umuhigo aravuga ati nyagasani nyiringabo nureba umubabaro w'umuja wawe ukanyibuka ntunyibagirwe ukampa umwana w'umuhungu nzamutura Uwiteka be uwe iminsi yose yo kubaho kwe, kandi icyuma cyogosha ntikizamugera ku mutwe. Ukwiye gusenga rero ufite intego, kuko Imana ikunda abantu basenga bafite impamvu basenga. Mu yandi magambo, basenga ari ku nyungu z'Imana atari ku nyungu zabo. Atarivuga ngo ngiye gusenga nimara gutya nibigenda gutya wenda bazabone cyangwa se kugira ngo ngire uko niyemera ku bantu. Oya, Imana ikeneye ko dusenga, hanyuma mu gusubizwa kwacu bikaba inyungu ku Mana, Imana igahabwa icyubahiro. Mwene data ukwiye kugira navuga intego yo gusenga, kandi ukabikunda bikaba ubuzima bwawe. Umurongo wa 20 hari amagambo meza cyane nakuza, havuga ngo igihe gisohoye Hana asaminda, bukeye abyara umwana w'umuhungu amwita Samweli, ati kuko namusabye Uwiteka. Ukwiye gutegereza igihe cy'Imana, ariko ukagitegereza usenga. Imana cyo nishimwe cyane. Nubwo uyu munsi waba uri mu bihe nkuko narimaje kubabwira, ariko umenye yuko ibyo bihe byange bikunde bizasimburwa n'igihe cy'Imana. Niyo mpamvu ibyo bihe byo bije usanga rimwe na rimwe ibihe byo bije biragusuzugura, ibyo bije bikwita amazina runaka. Iyo uri mu bihe runaka bituma hari ukuntu bigufataho ijambo, ariko ukwiye kumenya yuko ukwiye gusenga Imana, kandi ugasenga ufite impamvu usenga Imana, hanyuma byange bikunde ibyo bihe bizasimburwa n'igihe cy'Imana. Kandi nta kabuza igihe cy'Imana ni cyiza, hazagaragara gukora kw'Imana, ndetse icyubahiro cy'Imana kizagaragara ku buzima bwawe. Rero mwene data, nakwifuriza yuko gusenga ni ihame ku Mukristo. Ukwiye kubikunda ndetse ukabikora ubikunze rwose, kandi ikindi ukabikora ufite impamvu bikora, ari ukugira ngo Imana irusheho kunguka, ari ukugira ngo Imana irusheho guhabwa icyubahiro, ari ugusenga kugira ngo Imana irusheho gushimwa, kandi Imana irusheho kugaragara ho kugira ngo ugaragare Uwiteka nahabwa icyubahiro. Rero nk'uko byagendekeye uyu mubyeyi, yafashe umwanya arasenga, amaze gusenga ngo hanyuma mu gihe kigeze Imana iramwibuka. Imaze kumwibuka, imuha umwana w'umuhungu amwita Samweli, ariyo yavuze ngo kuko namuhawe namusabye Uwiteka. Imana tugire neza cyane. Rero reka dukunde gusenga, kuko ni ngombwa kuba Kristo, ni ngombwa mu buzima bwacu, kandi tubikore tubikunze, tubikore tubyitayeho, ndetse tubikore dufite intego. Nta kabuza Imana yacu izatugirira neza nidusenga dufite intego, kandi nidusenga ari ukugira ngo Imana ihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana n'ubundi bw'iri jambo tumaze kumva, hanyuma umwuka wera w'Imana urusheho kudusobanurira impamvu y'iri jambo, kugira ngo turusheho kuryumva neza, cyane ko niwe ubasha gutuma dusobanukirwa kumufasha twahawe. Data, mu izina rya Yesu Kristo ndagushimiye kubwira ijambo duhaye n'ubundi. Reka ugende uganirize buri mwese uryumvise muri kano kanya, byiringire ubuzima, uryagure mu buzima bwiwe bitewe n'icyo wagambiriye kuvugana nawe, mu izina rya Yesu Kristo. Kandi udushoboze gusenga dufite intego Mana, udushoboze gusenga kugira ngo Mana nziza tubashe gusenga uko bikwiriye, umwuka wera aza twigishe gusenga uko bikwiriye, byiringire ubuzima. Urakoze, ndagushimiye kuko ubyumvise kandi ukabugiye gukora imirimo n'ibitangaza biciye muri iri jambo. Ni mu izina rya Yesu Kristo nsenze nizeye. Amen. Imana mahore bagire neza, kandi Uwiteka akomeze abiteho. Mwakoze gukurikira ikiganiro Hari Ibyiringiro. Ni ikiganiro mugezweho nanjye Ineza John, bifurije umugisha w'Imana, bifurije kurushaho kugubwa neza muri Kristo, ndetse no gusabana n'Imana. Kandi nsabira umugisha abantu bose bafata umwanya bagasenga, basengera umurimo, namwe musangize abandi bone ubutumwa bwiza. Ni ukuri Uwiteka akomeze abiteho muri byose. Mbibutsa ko kuri kino cyumweru n'ubundi, cyangwa se muri kino cyumweru kuwa gatanu itariki eshanu, zaba dufite n'ubundi amasengesho yo gusenga Imana. Dukomeze rero n'ubundi twitegure, kandi azi ko tuzagirira umugisha imbere y'Imana. Amahoro y'Imana akomeze abane muri byose. Shalom, shalom.